Nongeye kugusuhuza muntu tubana kuri iyi channel dukurikirana amasomo ya music, haba piano cyangwa gitari. Uyu munsi rero nifuje kubagezaho isomo rya gitari nk'uko bisanzwe. Abantu bakurikira rero, twamaze kubona urufunguzo rwa do, tubona urwa re, tubona urwa la. Uyu munsi tuje mu rufunguzo rwa sol cyangwa se G major. Urufunguzo rwa sol, mbere na mbere inota rya sol barifata gutya. Ngiye kubanza mbibutse, iyo tubara imirya cyangwa se strings, tubara duhereye hasi kuva kuri rimwe kugeza kuri gatandatu, naho intoki tukabara duhereye kuri uru nguru: rimwe, kabiri, gatatu, kane. Naho fret cyangwa se case tukabara duhereye hejuru kuri head, tumanuka hasi paka tugeze kuri body ya gitari. Rero inota rya sol turarifata gutya: turafata umurya wa mbere muri case ya gatatu cyangwa se fret ya gatatu, dufatisha urutoki rwa kane. Niturangiza tuze tunafatishe urutoki rwa kabiri, arirwo ruru ukunda kwita musumba zose, dufate umurya wa gatanu. Niturangiza tuze dufate n'umurya wa gatandatu muri case n'ubundi ya gatatu. Urukumva intoki ebyiri zose, ari urwa kane n'uru nguru rwa gatatu, ziri muri case imwe ariyo ya gatatu, noneho ariko rwo ruraba rufite umurya wa gatandatu. Inota ryacu rya sol ngiri ukuntu rimeze. Ubwo ni uburyo bumwe bafata sol. Ubundi buryo, dushobora gufatisha urutoki rwa kane n'ubundi, tugafatira muri case ya gatatu, tukongera tukanafatisha urutoki rwa gatatu muri case ya gatatu, ariko tugafata umurya wa kangahe? Wa kabiri. Gutya zikurikirana. Noneho tugafatisha urutoki rwa kabiri, tugafata umurya wa gatandatu n'ubundi muri case yihe? Ya gatatu. Kumva intoki zose uko ari eshatu zifashe muri fret cyangwa se case ya gatatu. Noneho tukanaza tugafata umurya wa kangahe? Wa gatanu muri case ya kabiri, dufatishije urutoki rwa mbere. Ngiyi inota ryacu rya sol ukuntu rimeze. Yego, kandi ukamakinga sure yuko niba umurya duteganyije gufata nta wundi murya twafashe, urutoki rwawe rufite uwo murya umwe, apana imirya ibiri, nta handi turi gukora. Iri nota ryacu rya sol, cyangwa se kwa kundi bwa mbere. Yego, ku buryo bubiri twabafasha. Noneho dusapoze yuko iyi ari rimwe yacu. Ubwo iyo mvuga rimwe tuba dusapoza ngo do, re, mi, fa. Iyo mvuga rimwe, ubwo mu gihe iri kujura role ya do, ubwo iraba ari do. Nimvuga kabiri, ubwo iraba ari re muri iyo gamme, sibyo? Okay, tuvuye kuri rimwe, kabiri, noneho iraza ari la mineur. La mineur bayifata gute? Bafatisha urutoki rwa mbere, bagafata umurya wa kabiri muri fret ya mbere kuru. Noneho bagafatisha urutoki rwa kabiri muri fret ya kabiri, bagafata umurya wa kangahe? Wa gatatu, wa kane, umurya wa kane. Noneho bakongera bagafatisha urutoki rwa gatatu, bagafata umurya noneho wa gatatu n'ubundi muri fret ya kangahe? Ya kabiri. Izi ntoki ebyiri zifite imirya ikurikirana n'ubundi. Yego, umwe, gatatu ndetse na kane. Aha, muri case kandi imwe. Noneho uru nguru rwo rundi rwafatiye muri case ya mbere, rufata umurya wa kabiri. Ngiyo la majeur, la mineur, la mineur. Tuvuye kuri rimwe. Tugiye kuri gatatu. Gatatu yacu n'ubundi ni iri nota twimura kuko tugiye gukoresha barré. Tuvuye kuri la mineur, la mineur, tugiye kuza kuri C, C cyangwa se B minor. Yego, tuvuye kuri A minor tugiye kuri B minor, cyangwa se tuvuye kuri la tugiye kuri C mineur. La mineur, C mineur, ubwo rero ari niyo ryo gatatu, inota rya gatatu. Noneho turabara, hajemo barré. Turabara duhereye ku murya wa gatanu, tumanuke kugeza ku wa mbere. Niturangiza tuze muri fret ikurikiyeho. Tumaze kubarira mu ya kabiri, tuze muri fret ikurikiyeho ya gatatu, dufate umurya. Dufate rimwe, kabiri, dufate umurya wa kabiri, sibyo? Turafatisha umurya wa kabiri n'urutoki rukurikiyeho rwa kabiri. None turangize tuze dufatishe urutoki rwa gatatu muri fret ikurikiyeho ya kane. Dufate noneho umurya wa kangahe? Wa kane. Twongere dufatishe urutoki rwa kane muri iyo fret n'ubundi ya kane, sibyo? Muri iyo fret ya kane dufate umurya wa gatatu, n'ubundi ni iri nota ryacu tuba twimuye. Okay, iyo ni gatatu. Noneho gatatu iyo kavuyeho, tuvuye kuri one, tugiye kabiri, tugiye gatatu. Na na na, ehe, kane yacu rero ni do, do isanzwe, C major. C major tuyifatisha urutoki rwa mbere muri case ya mbere, sibyo? Muri fret ya mbere, urutoki rwa mbere, tugafata string 2. Tukongera tugafatisha urutoki rwa kabiri muri case ya kabiri cyangwa fret kabiri, tugafata umurya wa kane. Twongera tugafatisha urutoki rwa gatanu muri fret ya gatatu. Muri fret ya gatatu tugafata umurya wa kangahe? Wa gatanu. Yego, ngiyo C yacu cyangwa se do. Ehe, rimwe muri iyi fret, muri iyi gamme, tubonye ko rimwe ni sol, kabiri ni la mineur, gatatu ni si mineur, kane ni do, gatanu twagiye kuyireba ni ré majeur. Ré majeur tuyifatisha urutoki rwa kabiri muri fret ya kabiri, tugafata ariko umurya wa kangahe? Wa mbere. Noneho tukongera tugataruka, tugafata umurya wa gatatu dutarutse uwa kabiri muri iyo fret n'ubundi ya kabiri. Muri fret uko ari ebyiri zifite, uko ari ebyiri ziri muri fret imwe, ariko rumwe rufite, urwa kabiri rufite umurya wa mbere, naho urwa mbere rufite umurya wa gatatu. Noneho umurya usigaye wa kabiri twatarutse turawufatisha urutoki rwa gatatu, ariko muri fret ya gatatu. Ngiyo inota ryacu rya ré majeur. Yes, turaza ngo ok. Dusigaje inota rimwe rya la riri kujwa rôle ya la. Ok, dusigaje inota rimwe, riraza ari mi. Iraza ari mi mineur. Mi mineur bayifata gute? Turafatisha urutoki rwa kabiri muri fret ya kabiri, dufate umurya wa gatanu. Tuze dufatishe urutoki rwa gatatu, n'ubundi ni muri fret imwe zose. Dufate umurya noneho wo dufatishe urutoki rwa gatatu, umurya wa gatatu muri fret ya kabiri. Urutoki ni gatatu, umurya ni gatatu, umurya ni kane, I'm sorry, umurya ni kane muri fret n'ubundi ni kabiri. Inota ryacu rya mi minor cyangwa E minor cyangwa mi mineur. Twavuye sol ni rimwe, la mineur ni kabiri, C mineur ni gatatu, do ni kane, ré ni gatanu, naho mi mineur ni gatandatu. Ubwo noneho tugeze kuri karindwi kayo, n'ubundi twakoresha ré, nta kintu bitwaye. Ngiri progression yacu cyangwa se gamme yacu ya sol. Thank you for watching. Please subscribe, like and comment.